ariko umuntu mwagiranye ibihe runaka kumubona hari akantu gashobora gukubita nk'urusasu ariko ntekereza ko kataba ari kabi cyane ngiye kubasuhuza inshuti za televiziyo authentique hano turi ni kuri Elevate Suite Hotel Inyarutarama uhuye numu ex mugiye gushopping wabyifata gute ni nk'urugero muri shop eh ni nk'urugero ubigenza gute Janti ugenza mbari yubanza se cyangwa banze kamikazi ntekereza ko ari giye biterwa wenda ubundura mufite ex cyangwa umwe ex eh cyane burya cyane ntabwo babura umuntu urumusore se yari kuvuga nka wuntu kambya gahanga eh kamikazi yabivuze ngo ari giye ari giye hari ibintu bibutse iyo ugize amahirwe abo umwe cyangwa nawe ntabeho ntabeho mukaba mugakubitana paf paf mugahuza bikarangira mubanye ariko ari giye nabwo bidakunda cyagiye bidakunze nyine urabyakira kandi hari ni giye ntaguciye mu byuvuga wewe nari ni giye no kudakunda ari byo ubona ari byo byiza nubundi kurusha ko byabaye ntabwo igihe cyose kuba umuntu afite umu ex bivuga yuko ari uko byagenze nabi hari nigiye mufatana hari byo mutumvikanyeho kandi nta kibazo hari igihe hari byo mutumvikanyeho ugasanga munabyibuka niyo muhuye mukaba mwanaseka mukanaganira yego wenda igihe cyose umuntu afite umu ex wenda hari ntabwo ariko baba batandukanye neza ariko hariho n'abatandukana neza rwose ku buryo bahura bakakomeza bari inshuti bakaganira rero wenda nkuko Iva yarakubajije tukiri kuri kesi yawe wari ugiye kutubwira uti ntago umuntu ntibabura ikibazo yarabajije Iva kuri ige ku giti cyanjye numva kuba nahura na ex wanjye cyangwa se nabo tukaba twahurira ahantu runaka mwihahiro cyangwa se muri supermarché nkuko babyita numva ntapfunwe byantera ariko ntekereza ko kenshi biterwa n'uburyo mwaratandukanye uburyo mwaratandukanye mwabivuzeho neza mukanya ushaka kuba mwaratandukanye mu buryo butari bubi nakwita gutyo bikangombwa ko birangira mwabyumvikanyeho mwembi mwabiganiriyeho icyo gire numva kuba mwahura mugahurira ahantu nta pfunwe rya byantera byo kuba nagusuhuza cyangwa nakuganiriza kandi n'umutima ukeye cyane gusa ntekereza ko si benshi babishobora bitewe nyine na n'uburyo batandukanye ariko kuri njye mba numva rwose ivamba numva nta pfunwe byantera hari n'ukuntu mushobora guhura nta pfunwe nta kantu kagatima ireke ipfunwe turyihorere iva reka tureke ipfunwe No, si ipfunwe ahubwo wenda urukundo hari ukuntu nko korosora nyine umuntu wabyukaga uhuye n'umuntu gutyo nta ako kantu rero kari akantu burya ntikajya gapfa gushira nzirimba ko bikaze kuba kirisitu nimba bagasengera bate ariko umuntu mwagiranye ibihe runaka kumubona hari akantu gashobora gukubita nk'urusasu ariko ntekereza ko kataba ari kabi cyane wenda ushobora kwibuka aha ukiraho rero none se ko biba byararangiye kandi ukaba uri wenda uri gushaka undi cyangwa ushobora no kubona mufite iyo ako kantu kaba iyo gatera kagatera nyine ubonye wa wundi kandi wenda hari n'undi murimo mubirebe murimo mubitekerezaho ubyitwaramo gute ikatera ngo gateranye ikatera habiri imitima ikabibiri ushobora gutera kagateranye ushobora gutera kagateranye oya ako kantu mvuga ni ka kantu ushobora kumubona ugahita wibuka ko uriya muntu ari biye mwagiranye ese kwa itandukaniro n'abandi ego ukavuga uti uko bimeze ibyo ari byo byose uriya muntu twarakundanye yego sinzi nimba hari ikibazo cyaba kirimo ukavuga uti uriya muntu twarakundanye ndamuzi so ntabwo namwirengagiza sinamucaho sinakonga kumusuhuza icyo gihe se uravuga uti wenda ndamuzi twarakundanye ese uwo muba muri kumwe tubwe niba umufite urabimubwira cyangwa uravuga uti uriya muntu sinamwirengagiza ndamuzi wenda ukagubana umutima cyangwa se ubibwira umuntu wundi murimo birimo uyu munsi ntekereza ko bibaye ngombwa ko abimbaza
ashobora kumbaza ati wende uriya muntu muziranye he muziranye gute nubahe cyo gihe nshobora kumubwira ambwira ndura muntu turaziranye ni inshuti yanjye nanze kumucaho ntamushuhuje n'ubu binyereye hose uranyereye ntabwo bisobanuye Rosine ntekereza kumba numva atari singombwa ko ibintu byose ushobora kubibwira umuntu wenda ta kireka byinjiyemo cyane akaba mukundana ubwo yaba atamustara mu none se umuntu mukundana reka tubirebe neza gentil umuntu mukundana uyu munsi ibyo ari byo byose tuvuga wenda kunyu munsi uri nk'umusore imyaka nka 27 n'urugero arabibona ko mbere ye ashobora kuba ari abantu mwakundanye swati mwiganye mwakoranye ahantu hose ugenda rero nta wari wuse mukabati ahantu icyo gihe se wamubwira gusa ngo uriya muntu ngo ni inshuti yanjye gutyo gusuka bitwikira cyangwa wenda wamubwiza ukuri wenda ukamubwira uti uriya muntu twarakundanye ariko wenda ntago byashobose nitwakomezanyije sinzi wari ubuze uti wenda singombwa ko umuntu umubwira byose ese abimenye wenda utabimubwiye ukabimenyera ahandi akayimubwira ntekereza ko abantu baganira icyo gihe twaba twinjiye mu kiganiro n'uwo turi kumwe cyangwa turo tubyumva kimwe muri icyo gihe bibaye ikiganiro agashaka kumbaza ashaka kumbaza tese sheri uriya mukobwa muziranye he ndabizi kiriyo zitabakobwa barazigira cyane yego amatsiko bagira amatsiko menshi cyo gihe nabisobanura akajisho kabona urahinda kabona ubu hari ukuntu bahema kayobe ukuntu cyo gihe mpindutse inzobe najya kwa muganga nabandwaye gusa numva namusobanurira nabimubwira namubwira nti mbonye bidahagije ibyo namusobanuriye nshobora kumubwira nti uriya muntu twagiranye ibihe runaka twarakundanye ariko nyuma tuza gutandukana niyo mpamvu ndi kumwe nawe uyu mwanya zingiye hari ikintu ntarimo ndumva kuba umuntu ahura n'umu ex we ukantu kagatera shobora kuba ari ikibazo kamikahora urabyumva gute ngewe ntabwo nemeranya na gentil na gake kubwire icya mbere ako kantu gatera ni ukuvuga ko karenge karacyariyo nagasobanuye akantu gatera akarenge karacyariyo karaterera rero nimba uhinduki indukira umunyakuri impamvu gatera none se nimba ari amateka nk'uko uvuze ati ubu nyine ni amateka byabayeho iyo uciye ku kigo wizeho agatima karatera agatima karatera nkivuga ko nahize nkivuga ko nahariri ibijumba na kawunga nimba kagatera rero umukobwa mwakundanye amezi atandatu cyangwa umwaka nimba ukimuca agatima kagatera uracyariyo kuko usanga agatima ko kumukunda cyangwa ko kubisubiramo kamikazi umfashije gato wenda uko nabyumvise gentil yavugaga ashobora nko kuvuga ati wenda agatima gatera sak'urukundo ahubwo ni nk'ako kuvuga ngo uriya muntu hari amateka dufitanye wenda twagiranye ariko ntaba ya amateka yo kuvuga ngo ndamukunda nawe se udukurikiye ushobora kuba ahura na agatima kagatera kubera ko amukunda ibyo bimeze bite mwamubwira iki uwo muntu rero afite ikibazo gikomeye cyane umuntu akwiriye muganga wamufasha